kandi mwe wanyu bari joro ura ura cyapo seko sereba ako kuki utabyutse mwana byuka dupange sha byuka dupange I'm going to go to the house. Ntabwo twabuba mu gutyo sivisi mana tugomba gushaka ubuki kitwagira ishekire dupanga umunsi wacu rero neza mwana oya ntabwo waba ufite umutwe gutya ngo ubure cyo warya urashaka inyama na byeri tubigomba kuvisha imikati ntabwo ari watermelon oka kabisa ntabwo ari degete cyangwa ko nsubiza hari reka mubyana nyera umva ko mutubipanga wowe urahita ugira umukobwa Yesu ikintu urayumva uzajya wimbaza ariko ugomba kwambara agapfukamunwa nina byana nina be favori urumva tugashaka n'umusatsi tugashaka mbese ukigira umukobwa byanze bise subize ko hari ibyo twatse umudamu mu ishakoshi biri mu byo reka duhite tubikoresha dukore umuti noneho reka mubwire nitumara kumwaka umaze kwigira umukobwa turahita tugenda hari ahantu hakunda kuba ibisinzi ibisinzi noneho biba bishaka indayo kubi ndahaza arahijya muri fata indayo noneho muri fata indayo ndumva hazi noneho twe turaba turi kugenda dutya turinga hanyuma ngenze bikunze turabona umujama ushaka ibintu ntabwo After that, ego, ikintu turi bukore arahita azana amafaranga ayame noneho nawe najya kugutereta guhandi arampandi arayaguha nyine arampa amafaranga mvuga ko naguguze agomba kunyungura nyakubita ipoje nitugera nanjye ndamukambana abanza mpayandi nko kuri mobile romance sawa umugambi rero ni uwo turawuzi ariko nawe ugomba kwigira serious ngiye kuguporotokora kugira kuba agakobwa keza gito ndabona bya whatsapp byawe tumihije ndagaswe dore agatiro rero ntsege ariko shamanza ashobora yarakwigije uko babisiga ngize ko nta n'ibyo ndagupfabeto kayaje uzi ko biri kuba umukaraja niyo by'abakobwa ndagaha erega uri kodo nanjye ndi serebu mu baserebu umva rero reka kubwira turayaryoye ngayo ariko shadoze kugira ngo tute ayo watapfa n'agapfukamunwa wishikiro so ndagashikiro so gutya ngahisiga agapudure rero n'agafamiri twagace umva nuko ugashaka ndazinsigirega ntabwo dore ngomba kukugira gutya nkaguporotokora neza ku buryo ewani hano uramenye wivugisha nk'abakobwa tuya murya wankunze gutyo ngo wankunze urashaka kuzimya ipasi aka kamunwa rero nako kugira ngo duhishe ikirozi ntorigireho neza mani utaza gutakara atakaza abana bakabyara ariko se ko ndebe utaza neza ariko amabere n'untaga harya reka turebe ubuntu yindi kiba turebe ubuntu reka nambare udukwete two hasi noneho nze duhite dukora udukwete rero dushyizemo urumva kino cyumba rero bityo uri bukazajya wivugisha neza ngaho kizirikireho agapira karakweduka ubwo nitugera ngaho mbere ukuntu uzajya wivugisha wankunze ukaraga kuzimya ipasi ngaho yisukira sereti wabaye nyaritika izamuka shoronji ngaho rero tugende ngaho mba rero kamubwire ngaho tugende turayarya kuri ubwo muzika
Oh, you are to umva ipasi yange yagurumanye nk'uko abyaramye umunsi ndibibone inkumi inzimirizi no kurasa ko ako gakobwa ko ari keza mana aka gakobwa kajyanye he mana ngiye kuzimya ipasi mana witwa nde witwa nde sha mubwire izina rya sore tubuno turere cyabaho ndapambye sha wamuntije aho mwana nkizimiriza ipasi oya nge namuguze mwana ndakwishyura ndagusubiza nge namuguze wamuguza ngaho 5 5 nge urankubita 5 eh urankubita 5 uranyungura okay deka nkubwire nge ibyo 5 ndi bubimuhe zana mbanze mbe nsoma hari ko ngaho nsoma ho mwana rega uwanjye ntago wamonye nabandi foto ryahagaze ngaho mbwire nyishura nyishura 2 noneho 5 uze kubimuhe okay nge nge ku gafaranga No.